Rugero ati: "Intonganya zawe na mama wanjye nizo zatumye nguca inyuma," abwira Darlene. Mbahaye ikaze kuri channel yacu Impanga Films. Nk'uko mpora mbibasaba, kanda subscribe niba uri mushya, ufungure inzogera, ubundi dukomeze tubane kuri iyi channel. Mbibutse ko iyi channel ari channel yacu ya kabiri tunyuzaho ubusesenguzi kuri episode twabagejejeho. Njye mwumva nitwa Eric, mbahaye ikaze. Muri episode rero ya 63 twasize Rugero videwo ze zagiye hanze, byamukomeranye nyine, yataye n'umutwe. Ariko mu kintu abantu bibajijeho cyane n'aha ngaha no muri comment mwagiye muduha z'ukuntu Rugero yavuze ati: "Intonganya zawe na mama wanjye nizo zatumye nsohoka, ndavuga ati reka ngende nguce inyuma n'abandi bagore ahandi hantu hari amahoro." Kandi mbibutse ko Darlene nawe afite uburyo ki yari kuva mu rugo akagenda akajya kwa Derek, naho hari amahoro, akaba wenda yanamuca inyuma, ariko ibyo ntiyigeze abikora. Mbibutse ko yabwiye Rugero akamubwira ati: "Mu gihe cy'imyaka 2 yose wamaze waragiye, ngewe ntago nigeze ntekereza kuguca inyuma, na Derek twabanaga ntago yigeze atekereza kuba yansaba ko twaryamana, ariko wowe reba ibintu wankoreye. Mbabarira umbwire ko ibi byabaye muri ya myaka 2 wari waragiye." Ariko Darlene siko byagenze rwose, yaje kumenya ko ibyo byabaye vuba aha rwose. Ubwo Urugero yamubwiraga ati: "Intonganya zawe na mama wanjye nizo zatumye mfata umwanzuro wo kugenda nkiryamanira n'undi mugore cyangwa n'indaya, nkajya naha nijoro nkakubeshya nkumvuye mu nama kandi nta nama zihari." Mugire ikintu mubwira Rugero, mugire ikintu mumbwira, mumutekerezaho rwose, mumbwire ati uyu mugabo afite ukuntu nyine abeshya, cyangwa se mumbwire hari abandi bantu mwaba muzi bateye nka Rugero, bahoza ku nkeke abagore babo, kandi abagore babo ntacyo badakora kugira ngo urugo rukomeze rumere neza, rutuze, rugire umutekano. Noneho tugiye kurebera hamwe uwitwa Derek. Derek amaze iminsi asa nkaho iyi ntambara ari we wayishoje. Mbibutse ko Derek ari we wishyuye Taniya, aramubwira ati: "Genda wikundishwe kuri Rugero, Rugero naramuka agukunze uzagenda uryamane nawe, ufate videwo rwose, nurangiza uzinzanire nzishyire hanze, ubundi musenyere urugo." Derek nubwo tuzi ko ari umwana mwiza, ari umuntu mwiza koko, yagombaga kubinyuza muri buno buryo kweri bwo gufata urugo rw'umuntu akunda. Niba ukunda umuntu wamwifuriza kuba yaseba bigeze hariya? Urugero, niba ubana n'umugabo bakaba bamushyize hanze ari gusambana, bivuge ngo nawe birakugeraho nyine. Derek ko yabikoze ashaka guhangana na Rugero, aho ntiyaba yaranababaje Darlene, akamubabaza mu bijyanye n'amarangamutima, ku buryo Darlene yahise avuga ati: "Derek ushobora kuba ari wowe wabigiyemo ibi bintu," ariko ntabyo aramenya. Ibyo ni byo twe turimo turibaza. Ariko se naramuka abimenye, we azemera kubana na Derek azi ko ari we wabigizemo uruhare kugira ngo ibintu byose bibe, kugira ngo Rugero ajye ku karubanda yambaye ubusa, kugira ngo umugabo we babyaranye abana babiri ajye ku karubanda asebe? Ndibaza ko namwe murimo murabitekerezaho. Mumpe comment zanyu, nizo mpora mbasaba, munyihere like, dukomeze turyoherwe n'iyi filime. Niba uri mushya, kanda subscribe, ufungure inzogera, kuko filime igeze aharyoshye rwose itagucika. Ndabakunda cyane, mwari kumwe nanjye Ahik. Duhurire muri episode ya 64 turebera hamwe uko yaba yagenze. Murakoze cyane.